Yari match nziza muri rusange twatangiye dushakisha intsinzi dushyiraho pressure dukora ishoka byose kugira ngo tubone ko twabona igitego mu gice cya mbere ariko ntitubashe kubyaza umusaruro amahirwe twagiye tubona kuko ndakeka igice cya mbere nta corner nimwe bigize babona ko ni ikipe ikina neza cyane ifite umutoza mwiza bakora bloke neza cyane hagati bafite abakinnyi beza bafite experience yari match nziza muri rusange urebye impande zombi ko ubona ko hari umukino ufunguye muri rusange wagerageje gukurikira yabonye ko mu minota 30 ya mbere mwari mumaze gutera koroneri zirindwi cyane cyane eshanu zabonekeye ku ruhande rw'iburyo consigne cyangwa se approche wari wakoze kuri uyu mukino kwari ukugerageza kubona igitego hakiri kare kugira ngo wenda ubashe kujera match kenshi ukiniri wawe ugerageza kudaha amahirwe uwo mukina nawe kutigira icyizere hakiri kare ifa kumukura muri match hakiri kare twabigerageje ariko dusangana ikipe iri bien organisée muri défense surtout bafite umukinnyi nka David ufite experience sana yatuguye mu binyuma cyane ariko ni ekipe nziza vraiment nubwo twanganyije turabyishimiye iyi sprint ya nyuma musigaje match enye murakurikizaho police management y'imikino nk'iyi ngiyi muraza kuyikora mute mu ku manota ya nyuma 29 mufite ya tugomba gukora ishoka byose match tuzakina mu rugo ibiri zose nibura tukabona amanota ane cyangwa atandatu.